nuko babivuze okay. Nje ni kuvuga ntacyo ngabanya na icyo nongera nje ni kuvuga inkuru ikintu bayivuze yahesha mu kibuno bamwa amenshi nyine baramusaka barayabona ari urukumba baramusaka barayabona ubu tubigije kuri baranu ariko nyine mu kibuno ari ne gahongayire agira iseseme yo gufata amafaranga yari yageze mu kibuno ari mangaye dukora ibintu biriri yo ntuzasimbuka igipangu ariko ngiye buri iri ya content wenda tunayivugeho ngiye burana njya ntahanyitekereza nahura n'umuntu w'umugabo arimo arasunika igare nyine ukabona n'akazi kavunanye ariko nkahita nibaza nkumva ashaka kumubaza nk'ikibazo umuntu ashaka kumubaza nti ubona ari iki gituma urubyiruko ruvuga ko rukeneye ngo nyine arongera avuga ngo ariko hari andi mabanga ngatashobora kuvugira imbere ya kamera kubwo hari umutekano we nyine ngo biteye ubwoba ikosa rikomeye cyane ngo nyine ibyo bintu biteye ubwoba ntabyo nzi ubwo mukobwa niko yavuze haza n'undi mubyeyi nanone ku rugero TV nabibonye ntabwo nabyitayeho cyane ko nabirungurutseho narebye mu nshamake wari uri kuvuga ngo nyine washinzaga ko nyine ari nyine atari umuntu mwiza nyine niko yamushinzaga turabakiriye abakurikiye Rwema Solution njye uri imbere ya kamera ndi Arine cyangwa nyite Usengimana Arine inyuma ya kamera ni Bertrand Sam uno munsi uboni amakuru yari meza tumeze neza nawe mwizere twizere ko umeze neza akabeho ni kose eba imvura imeze nabi ntubwo imasaka wagira ngo ararozwe imvura y'imasaka ni danje nyine kujye uzabona imvura ngiye guhina y'imasaka biragoye pe cyazi gicukira ko nk'ubu hameze nabi kuva mu gitondo ariko navura yageze gu nejo aba nejo abandi imvura yaraguye ejo cyane ngo ni sinibuka ariko twebwe yaraguye mara nk'isari yite irekera nyine kugwa urumva ko nahani danje twebwe ariko nyine akabeho kameze nabi ariko nundi umuyaba ari mu mvura yaba ari mu zuba ngiye byaranshanze mu zuba ivumbi riri kugera ku mutwe hafi ni mu matwi ngamba mu mvura icyondo ni mujisho hafi riri kugera ni mujisho nyine ni danje abatwara imodoka mu cyondo kugira tuzagere nyine aho dutuye kujya kuri kaburimbo icyondo bagera imodoka yewe ubona uyifite ni muwepe wagira niheruka koga muzuba niba imaze iminsi ibiri iparitse mu gipangu abantu bana dutuye ku muhanda mu minsi ibiri uzagira ngo imaze ukwezi itozwa kuva hano ugera kuri kaburimbo imodoka iba yarangije kwandura nyine hari masaka ibintu ni hatari zabo ndakwakire mu kiganiro uno munsi ni panza akazi iyo munsi ni panza akazi ndakwakire mu kiganiro wakoze cyane umeze neza neza ukuru uwo ni wowe uwo ni njye nakubwiye ejo bundi nabanye papa Savarimba ngo uwo ni njye uwo ni njye uwo ni njye mani hari ejo bundi uri kumva hari akaririmbo nabonye nuzanyibukije Clara yine Clara de Kramani Clara sa Clara aka yisabye ngarara nabukunda ka Ken Sora kavuga ngo ngo hasoni nas umuhate ni na ukajenya kenshi cyane ngo mbikore nka ya hasoni nas umuhate ndi da kore ko prenye si cyane ngo mbikore nka oya we yavuze nka Clara usa nayo navuga nka Sango uwo ni wowe uyu ni njye nanye nzabikora nkanjye nyine uwo ni njye akomeze neza cyane ubumeka ukomeze neza gusimbiza uno munsi tugiye gukora iki noneho uno munsi ni panza kaze none Sam rero yari yambwiye ngo muganirize hari n'uza nyine hari inkuru wambwiye ngo ntaguziho sinzi ukuntu twabivuzeho
urambwira ngo nyine tuyikuganirizeho ubu sinzi aho ushaka kuyimbaza ni inkuru ya nuza yabaze uziko kera bajyaga banyita rimwe gahungayire okay walaye hari umuntu wajyaga abiyita ko niba akibyibuka ko yabiyitaga ntabwo tukiba hantu hamwe ari no gahungayire zijya ngo oya uwo muntu niko yari yaranyise n'abari aho hafi nanyura ngo ari ne gahungayire none mbere kagusetse imbere nyine sinari muzi bavuga gahungayire nkumva sindi kuri kunda nyine ntajya ndakara nari ndi umwana urubizo umuntu muto yagira yivumbura ubusa bavuga ngo ngahine gakungaye nkumva subuga gahungayire nkumenye sindi kuri kunda nkajya ndakara eh nyuma nza kumenya ko ari umustar eh yahubwo nkajya nifuza ko buri wese ariko nari bida nabidanje nyine mpani nyine hari inkuru urumva yuriya muntu uriya mukobwa hari umukobwa nako nari nibyuze wabuze umukubwire hari umukobwa urumva yamukoreraga nyine wa wamukoreraga akazi ko mu rugo bisanzwe uriya mukobwa ejo bundi tugiye kubona yicaye imbere yipanze nawe akazi nkanjye yicaye imbere ya kamera hariya nyine kunuza kurugendo TV kurugendo TV urumva akora ikiganiro ari kuvuga ngo ngavuye mageragere ngo yarafunzwe ngarine ngo gahungayire yaramufungishije ngo kubera ngo ngari kumushinza ngo amafaranga 100,000 ariko umukobwa nyine akaza bavuga nge mana nahamagaze pe kuba nabyonze umukobwa aza akavuga ko uyu ni njye uwo mukobwa nyine akaza avuga arine nyine ngo nayo yari yamwibye nyine ngarire sana yagiye kumufungisha yanze no kunsubiza tubyihorere ari na gahungayire ma bikabo nyine ngo yamufungishije nyine amubeshyira umukobwa nyine hajya arabihakanaga nirwa nubwo abayibye hari abantu bavuga kwisebya aho bashaka gusebya abandi ari na gahungayire yafungishije umukobwa yibye amafaranga oya uwo mukobwa niwe wayibye arine ari na gahungayire urumva aramufungisha ngo amageragere niho yarari ngo ariko ngo uwo mukobwa uriya mukobwa uwo mukozi amwita umukozi iwabo ngo bashaka kumvikana na Rine Gahungayire iwabo umukobwa nyine ashaka kumvikana na Rine Gahungayire ngo amuhaye amafaranga y'ibyo 100,000 ngarabyanga ngahubwo ngo Arine ngakageza kuri gereza ngo ngo mukubite ngo ingegera nyine ngo bamukubite sinzi ubyo bagaba bari kumuhora bikongera bikavugwa ngo hari amabanga y'utuntu tubumba bumbye urukumva ngarine nyine ngo gahungayire nyine ngo hari imyuka ngakoresha iva nyine kwaje kwa prime ikuzimu ako kuki tuvuga ikuzimu tugatunga hasi simbizi sinzi impamvu ariko nyine twabifashe nyine ngo ngafite ngo bakorana n'imyuka mibi ngo tenari n'igiye ngo bavuga wenda bagiye kurya ngo cyabagiye niho bari bavuga bamaze kurya ntaho bari bagiye kurya bihangara ukuntu kigiye kandi ndi kukivuga ukomeza n'uyu ni iki noneho barangije nyine ngo yajya we kwandura cyangwa yareba ku meza ngakabona ikiyoka kinini kiri gukora mu byo kugiga nyine nacyo kiri kwihigiporezo urumva mani ngo nyine arongera avuga ngo ariko harandi mabanga ngatashobora kuvugira imbere ya kamera kubwo hari umutekano we nyine ngo biteye ubwoba ikosa ariko bayikira ngo nyine ibyo bintu biteye ubwoba ntabyo nzi ubwo mukobwa niko yavuze haza n'undi mubyeyi nanone ku rugero TV nabibonye ntabwo nabyitayeho cyane ko nabirungurutseho narebye mu nshamake wari uri kuvuga ngo nyine washinzaga ko nyine Arine nyine atari umuntu mwiza nyine niko yamushinzaga kose kuki wa Arine bose baba batarabana ugeze ngo iki yarya bitwa Arine barine babasta aho kantu ni kabi ukiboke ushobora kukiwaruka zirikare turakigaho buriya kandi utagakata rambona nayo ugeze ukuntu ugira n'ubu gukata se gibyo ntabwo okay noneho
azo avu atanga ubuhamya bw'ukuntu nyine ngo yabonaga wenda hari mana hari ukuntu nyine abantu natwe nyine tuzana kuri kamera tukigira abo tutari bo tukerekana nyine ko dufasha utuntu nk'utwo ngo n'uwo mama rero yabonye ngo Karine Aline akazana asanzwe ari kunza nuko ayo mazina nyine nsinzi ya yagaragaraga nk'umuntu ufasha ngo kandi hari umuntu bari waragize ikibazo ingo yakoraga ku bintu by'amapoto ari kuri ari sinzi umurugo niba aramukubise sinzi ko sinzi ntago nabyumvise neza eh simbizi na Vince umugongo ntago nayumvise neza noneho ngajya mu bitaro mane amare igihe kinini ariko ngo yari yabyaye umwana kwa guri nyine abantu bibyare abana ku ruhande nibari yarangije kwirangije ngo nyirere yabyaye umwana uwo mugabo na familia yari afite ubwo mwana niwe yamwitagaho uwo mwana aza kugira umugisha mu mashuri yigaga aza nyine gutsinda bwabushobozi burabura nyine bwo kuko papa ari mu bitaro ari nawe amwitaho ibintu nyine ari ibibazo tu uwo mugabo niwe yari amaze ngo imyaka sinzi gusa yamaze igihe kinini nuko mubyeyi ngo agiye kwisurira nyine ngo abantu mu bitaro bisanzwe ngaramubona abati se yumva nyine afite hari ikintu kikujya ku mutima cyane kumva kirakureba na nyine yumvaga ko kumufasha bimureba abata ko kumufasha wabwira Aline gahongayire akamfasha nyine tukamufasha kubona ibintu ari danje ngicyo gihe ngamuha ngamwereza ngamafoto yo umuntu ukuntu ameze ngo nawe ngamuha inkuru yose guva ku kantu kamwe kujya ku kanyuma kuko situasiyo barimo nyine ku bintu bimeze nuko umwana yatsinze akaburo muri hirya ibintu nk'ibyo ngarangije ngamuha nimero ndonde nimero ari ne gahunga yiki ahereza nimero ngo nta kintu igeza musubiza ngo afashe nimero ngo angataza ubwoko bwayo uwo mubyeyi nawe ngo nta nagaza ubwoko yarikozemo nyine ngo gusa ntabwo ari nimero isanzwe ngo vugisha abantu ngo baramuha ubufasha ngo baramufasha nyine ngakayirebye agira amakenga ngana yihamagare nabatesha ari gatandatu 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 ibyo ni wowe bivuze ngo ni wowe nanjye ngo ni sawa nago nzi iyo mibare ukuntu byari bimeze iyo mibare ariko nyine ngo yari nimero idasanzwe ngarayireba nyine ngarayikemanga ahitamo kuyihorera nyine si yayivugisha ako nyine ngarababara ngo bitewe n'ukuntu yari azi ko yamufasha ukuntu yari amwitezeho ubufasha nyine inkuru nuko nayumvishe nuko nyizi ndayikubariye sinzi kubara inkuru ubwo bo sinzi ikibazo wumva ikibazo uyu ngo njye buri ikibazo nita nibaza nyine kigaragaza ko ari ukuri ni iki kigaragaza ko ibintu byose bavugaga ari ukuri nanjye nyine niho bicaye kuko ntabwo niyumvisha ukuntu umuntu agufungisha neza akajya kuri gereza akazabaha n'amategeko ariko nanone nkubikanye kandi kantu ngo kari agakobwa uriya muntu nyine wa mukobwa ngo yasanzwe ari akabandi ngo yaramwibaga ngo hari n'amafaranga yamwe ibyashyira nyine uva mubwire ntibivugwa nanjye ntabwo mbihagazeho bivugwa nande biri ku mihanda nyine ntibivugwa wabivuze niba ari uwabivuze hari ni umuntu nyine ubwite wibaga n'undi muntu hari wabanye na Aline Gahongayire kuko yeye anavuga ko hari amafoto afite yibaza ntabwo amafoto nayo yasobanukiye icyamaze urumva ngo yibye nyimva ngo bari inkuru yose imva ngo bari imane zose ntabwo ngiye urabizi ko ngiye iyo numva izo nkuru bakujyana hagati uwo ni wowe ubundi manyere kumenya ukuri kurije ntabwo ajya buru nyine ase nkubwire bikavugwa ko nanone uwo mukobwa yibye amafaranga agera muri miliyoni urumva ngakaye eshanu henshi yewe no mu kibuno urumva nuko babivuze njye ni kuvuga ntacyo ngabanya n'icyo nongera njye ni kuvuga inkuru ukuntu bayivuze yahesha mu kibuno bamwa amenshi nyine baramusaka barayabona ari
Urukumba baramusaka barayabona ubu tubigije kuri barano ariko nyine mu kibuno ari ne gahongayire agira iseseme yo gufata amafaranga yari yageze mu kibuno warare manga ubucyayi washira manga siza bitandukiye Ega bene je giri kintu uvuga kuri ibyo bintu. Mara amafaranga yarabuze. Urumva? Yego. Jewe ngiye gusembe namabanga. Ndabikubwirira imbakara. Oya bivuga. Ntabwo yatagwa yego bari bijyanye. Nakene. Nakazi urumva ariko nako narivuga. Jewe urabizi ko namatsiko nari mfite twenzanze kwikoreranira hano kuri tere. Umuntu ufite amatsiko yo guhura. Twatsiko gura n'abantu bamwe. Ataruka abastar. Aho umva nyine ufite amasoko kuri uko nibyo nk'ibiganiro bakora babikora. Ukora mona gari ibintu bi. Biri bizarre nyine. Mana reka tse kubivugira inyuma. Ndabwenda batagira ngukira ntabwo ntagwamo nkabivuga ariko amafaranga yarabuze brand. Amafaranga yabuze umuntu ari dumbukiza gutya nta bundi mu bintu byose bakora byatanga amafaranga ntacyo gishobora gutanga amafaranga ku gusimbuka igipangu rero njye numva ibyo ngibyo nta nubwo ngiye uwo muntu namuna mutumira kuri kose igihe usuze ziramuha n'ikiganiro shampo mubwire wa mugani nawe hari ibintu uba wumva umuntu uza kuvuga ibintu siko ugambiriye muri mana yawe Nous avons revenu. Comment le poil? Attends, tiro. Yeah, tiro, si j'ai coupé. Yes. J'arrive, c'est bien. C'est bien, maman. Nous j'arrive. Nous avons revenu ici. À mano ya oui. Attends, j'arrive. Nous j'arrive à y aller ici, gars. C'est quoi? Maman, on bosse au concert. Maquet. On bosse dans le concert. C'est bien. Ruje ari vure ni bimwe bijyana. Tiro ni bimwe bijya kumuru. Ruje ari vure bijya kungwe, tiro bijya kumuru. Byose oya. Ruje ari vure, aha. Ruje ari vure bijya kwa tiro ijya hose yaba ari aha yaba ari kungwe. Aho ngira ngo nyanze si. Kuma burajya iki? Azi ibintu uvuze ubuntu babihora. Ne. Ngo tiro ku verine wacu. Everine, ah se. Iyo bisi umutuku nabyo biba byitwa verine. Byose ni verine. Ubwo numvise makano ka ruje kandi ruje ni mu gifaransa ruje ni umutuku. Buru kandi nabonye ariho ruje y'umutuku. Verine y'umutuku. Eba bavuga verine y'umutuku. Nubwa mbere narya ni rubo ngiki. Rero nende vuga ni nge nubwo sina mu kiganiro. Kuko hari ibintu warya umuntu papiri nkuru. Ukumva umuntu yakoze inkuru iyo gushakisha. Wenda ni yuki gano nina daza ngo ushaka kuburyo nza kuno kucyumva. Numve nk'ibibazo umuntu yamubazaga niba atari ugushakisha. Isubwo ngo wowe ko umuntu yaguye guru amicaza ukamubaza ngo ngo yazaga kuri gereza akagukubita. Ahubwo ngo ubitisha ari ndese. Hari bintu bavanye nara batiku nyiri biraho. Bintu byo gushakisha. Inkuru ubundi babonye bakanayibona kariyo niriye nyine yinuzi. Iki? Ushobora kumeza neza ejo ukavunika. Yego. Iriya yo gusinzira ipangu ye niyo. Nabonye hari n'umuntu waje ngo. Wamwigana ngavuga ngo niwe. Ngo niwe wasimbutse. Sha ntabwo yari wowe pe. Sha ntabwo byavamo. Urabisa. Urabisa. Aya ahubwo se gute byarahuri. Sinzi nyine sinzi gusa ntabwo ari. Urabisa be wonyawe. Ahubwo se wonyawe niwe wavunitse. Wenda twegaho kugira ngo tujye gupraking bintu. Dukora ibintu biriyo ntuzasimbuka igipangu. Ariko nge buriya iriya content wenda tunayivugeho nge buriya ntaha nyitekereza nkahabura n'umuntu w'umugabo arimo arasunika igare nyine ukabona n'akazi kavunanye ariko nkahita nibaza nkumva ashaka kumubaza nk'ikibazo umuntu ashaka kumubaza nti ubona ari iki gituma urubyiruko ruvuga ko rukene kuko koko niba amafaranga ntekereza ko umuntu usunika imizigo amafaranga akorera tuvuge niba gukura umuzigo hari hakurya ukamuzamura mu biryo ku igare niba wenda ari inote y'igihumbi si byo
umugabo afite urugo akodesha. Wowe ukagura iwanyu ukaba utakorera icyo gihumbi. Kandi ubundi mu bigaragara uwari ukwiriye gukorera igihumbi ni wowe. Urumva? Hanyuma uwo utari ukwiriye gukorera igihumbi ni uwo umugabo ufite n'umuryango. Ugahita wumva nyine ibintu bicanga. Njye mba numva nshaka kubaza nk'abantu, reka twikorere content zifite uburyo, zifite ibintu byumvikana. Aho kugira ngo ngiye naki ndaza kubwira kuri kamera. Uraza kubimbwira inyuma ya kamera cyangwa imbere ya kamera? Ah, sorry, inyuma ya kamera. Ariko buriya yewe rwose uko nero kuzi ntabwo nzigera nemera kubona bizaba. Kubona bizaba kandi ibiki? Ikintu bya pranka. Eh, ushaka kuzabikora? Wari umuntu. Eh, oye. Igitekerezo. Yego. Eh. Ntabwo cyaje cyati yanjye. Ntabwo bikunda. Hano ni aha ni solutions. Ni ibisubizo ntabwo. Ntabwo ari ibibazo. Ibyo pranking abantu. Ati zo pranka zo ntizikunda. Ariko rwose njye numvise ari ibintu bizashobora kuzazamo ibindi bibazo ariko reka twishakire amafaranga. Iyo wendeye nkuru ntabwo nguciye intege kuko uyimbwiye, ariko nyine icyo numvaga twakuramo amafaranga yarabuze. Numva ntekereza ko wenda hano kuri ibi bibazo nshuro n'ibindi twarabikoze, ariko numva karabishaka pe cyo kuzana umuntu agatanga uruhabye. Numva ko ari ibintu ntashaka. Cyaze nanjye. Njye ndabikoze mbabaye kuko mvuze ukuri, ariko uwo ni njye ucecetse. Njye wanyawe ndacecetse. Njye numvaga pe kuri kose biriya bintu, njye numvaga ntabishaka. Uza ibintu umusaza akiri hano ibintu yanze. Cyaza mba mvuga ukuri, nanjye sinabikunze. Urumva? Nyasa ncika intege. Kandi umuntu urumva niba umusaza akiri hano yaragiraga inama abatanga ibyo abakora ibyo bintu, akavuga ati kuri kamera ntuje kwikiza. Kuri kamera uje kugira ute? Kwiha rubanda bakakota ako natunge no kumva ngo ubu ngo buriya ngo ni ibintu baba bapanze ngo bakaba amafaranga. Yee sinabikunze walahi. Rero numva ntabwo nabikunze ko nakundi nyine byararangiye. Rero n'abantu nyine babyumvinye numva kuza kukubwira Rini ngo yaranyikishije cyangwa ngo yakoze ibi yarangambaniye social media iramarira ikindi gikomeye. Mwagiye mukabikemura mu bwanyu. Njye wabikemura. Kuza njye buranumva numva n'ibibazo byanjye n'ukuntu njye mba mbyumva. Buriya nyine niho hantu urebera ko. Reba nk'ukuntu urukumva. Twishenge nawe. Twabwo njye samu dupfiki. Ubundi bajya bicara kuriya. Bakazana abantu bafite ibyo bapfa. Bakareka gufata umwe. Bakanyomozanya. Buriya kamubwire nanjye njye kuvuga ngo mwicara nawe kuri kamera wenda udahari. Ati samu murabona ati buriya byari kuba ibintu by'abirebire. Bakabona koko ko hari bagakeka n'ibindi. Ubwo twarabivuzemo twebwe ntabwo ari uburyo burwa. Oya. Intego uriya muntu abaziye kuricara akavuga ati njyewe ari ine twabanye yaramfungishije bigenda gutya. Ntabwo intego aba ariyo icyo twabikoreye ntabwo aricyo abikorera. Kuko uriya baravuga ni ikiganiro ngiye kuguha n'igitwika uzampaye. Ariko twebwe se ni iyihe ntego? Njye numva twarabikoze byo kugira ngo nk'uko twabiganira inyuma ya kamera. Na ubwo dukeneye ko tugira inama ni ukugira ngo ikagaze kagende neza, anumve ko no mu kazi dukora haba harimo imvune wenda hagira ibyo tugonganiramo. Ariko inkuru zisigaye ziri hano hanze zo ni izo kugira ngo shaka kureka Imana ngiye biriya bintu twakoze n'umushe binteye igisebo. Umva se bavidewo nzazise. Yego. Ni ukuri kw'Imana. Zira bidu numba zara ne igisebo kubona urwanya ibintu ejo bugacya ukabikora. Ejo ukabikora. Nyine byaneye ikibazo njye nuko nayicecekega bate. Ngeze nk'aho mu buryo muri bibiliya bivuga ngo uhana abantu ubana abajura kandi nawe wiyo. Ariko rero nyine na video twazifashe numva nyine mfite isoni pe. Navuga ni nk'umuntu wakurikiranaga Rwema. Ukurikiraga Rwema. Avuga birangira. Shakabona twe kwivamo cyane turabivuga inyuma kanyu batubabarire ni kosa ryabaye ko tutazongera cyane kuri pe ntaga bikwiye kuri kamera rwose ibintu by'amatiku reka babika tuyavemo nese ubona tutasigaye tuza hano ubu n'ibiganiro reka nsigaye dukora tuvuga amatiku cyane twarayo kwebye
kuko babona social media rero ntagari ewe ari yewe mwabantu mwe rero nipanze ikibuga kadusoza ikiganiro ariko gine iyo umuntu umwe aje akavuga undi adahari arahimba ashyiramo ake nyine uri wese nyine yigaragaza neza nk'ubu nkanje na sabu tugeranye ikibazo ni nge naze imbere kamera ngigira mwiza twenye ikibazo nge na muntu nawe ngirana ikibazo ibibazo byose bitabirangirira keka tukigiranye twicara imbere ya kamera umva ntavuga kabisa nako twagira ako twavuze ukuntu twatse ikiganiro we nge nawe tukakireka dore ne nicaya Samu ndi baraguzwa ahamba nashicetse nanye ndamureba filme tari agurushya ndigendera arabyikorana wabutse mu igende njya huye kabanje kugira nyine nge naravuze waravuze ndakwira ndikora muri mashini urangije uranga kugucinyiza maze tawiye ndamubwira ndi rero ndagwe akose nge buri ikose utakora uzikose utakora buriya nukumbe kireka nyine wambwe ni wowe uje kugicara kuri kamera kabivuga nanjye ejo ngazaga bivuguruza ariko turi kumwe gutya kusutakura gukubeshya ikintu giye kintu navuze cyo kiri hano nyine aha waravuze uti uri kugusaba kunshinyika niko nasaba kunshinyika none bitamubwira ati rero ntago nakijijisha wandakaje siko nakubwira tuba turangurutse tuba tugiye rumba bigeze mbonye banze kunyumva bitamubwira ati tugiyikorera guru kugende ikigano tukiyikorera uburi kubuye umujinyi urazamuka isukari irazamuka numva isukari navuze navuze bipfa kuba atari njye biri bubazwe ntibizabarwe nuko navuze isukari ita numvaga igishyitsi hano ariko nagwamije koko warambabaje ahubwo njye urakwiye ariko nyine kakubwire njye mare kakubwize ukuri njye nyine nyayo kibaza ntabwo byamboza gukora umva naza umva tugakora kubera ko mba numva njyewe ibyarya rero ntabwo ndi njyake ahubwo njye murumva byanarangiye ntabwo ndi njyake ntabwo uri njyake ariko uri iryarya murakumva buriya njyewe icya kiriya gihe ibintu birangira gute utabiganiriyeho n'umuntu biba byaragiye kuri wowe nyine Ine sabona gakyagi hari kibazo mfite? Na nakimwe rwose. Ahubwo ni wowe nabona ko mako kutinya imana nta kibazo wowe. Nta kibazo mfite. Uze hano nge ndakara muri aya minota ya mbere nda tugigirana ikibazo. Nayo buramba numva ntazi kumumeza. Ariko se burakazwa n'ikandaro ruri mu makosa ubizi. Eh? Ubura ubitegezwe muri mu makosa konaraka. Akoze ni buryo muri aya makosa ko nawe nuko amfata umugiro. Nese ngira yara makosa ngira. Aho se ndugira makosa nkawe? Ryambere. Ryambere. Urakazwa n'ubusa. Ubusa ni iki? Urakara nyine vuba nyine urakazwa n'ikintu kidafatitse byadanye kandi ukomeza kidafatitse kurinde. Kandi ukomeza. Kidafatitse kurinde. Ukomeza ibintu byose. Eh genda bikomeza. Urakomeza. Uko ngiye bashaka izi simamu ngiye burakomeza ibintu. Bashaka ikintu kirangira nkumva ko kirangiye. Urumva? Nkumva ko kirangiye apa ndiye kuvuga ngo no ngo ngo kumva ko ngo niba ngo byabaye byarangiye byarangijwe n'iki? umuntu mugiranye ikibazo uno munsi ejo bikagira kibi nuko kiba kitara nuko iyo giye nabo nzi umva ejo ejo bikagira gikunje isura kubyo nakazi gahagarara narinda nanye ngarinda gukora umutwe umva nabiri rero kagubiza ke rero narabiza mbishaka muyimbe nyine nimbuze ko navuze se nati sam ni ntaza gukora oya oshije mvuko navuze nati bashora bura nyine bivuze kugenda nisegura byose nati bashaka kwaza akare kuki utakoze ndiwe ndabakaza sama ati kuki utashyize ikiganiro shika nyine umbwire umva nyine umbwire umbwire nene kuvuga ngo atashyishika umbwire ndakumenye n'umwe kamwibwire umenye neza uwo ni wowe uyu ni nge urikumva nari ndiko navuga ati uranuka nivumbura kandi gatima kari kamese kuneva ati so ni sabone tutaka ikiganiro
tukavuga ikintu cyabiteye nyine nyine mwumva ukuntu ndi busobanura ko natakoze ikigani mwumva sinzi ndangije nyine uzi buriya ukivuga buriya nahise mbitekereza natekereje ibintu mu minota mu isegonda nimaze gutekereza ibintu iyo ndi muzima natekereza n'iminota nk'itatu ariko muri wowe uremera muri wowe uremera ko byari amakosa muri wowe ukoze amakosa ntabwo uri gutekereza ngo nibambaza gutya uzi gutari mu makosa nawe urumva nabati kanzeye mukomye akantu kubyo nanavuga nzavuga ati hey mitavuga ndavuga sio ndavuga dukoye ikiganiro ibyo bibazwe ngiye nibabimbaze nkimbibazwe niwe wabyanze cha ubu ngubu izo ngubu dupfa iki nta kintu tugipfa pe hey uretse rero basirinde usenge imana kimwe ngiye yumvuye mu rwanda senga ati imana iki kimwe mbone kirangi kuko ngo numba mbona azashaka kuza amakano kabumba wundi oya nane sa hari gence ceka mane sigaye nkomeye nyi hari ari ukuntu nceceka ukagira ngo nsita urwango defo ngiye uvugira ndayizi ira ntabwo nyikubwiye pe utazataba ari uzajya ufatira nyine nkabyimba cyane wayibwira yimbwira ko kugenda azayikora soza ikiganiro rero wagitangiye utazayikora kandi uyikora nyine nubimbwira ntabwo nzabikora wowe ikintu iyo nyikubwiye ngo nibugikora cyane nibwo nongeye nibugikora cyane okay abakunzi ba Rwema rero bakurikira hano n'abankunda bake bankunda umwe nkunda wandi umwe nkunda ha dusozeje ariko samu babaze nuko banabibonye rero ha uba wipanze akazi umva nipanze akazi ibintu uyu ni ngiyewe rero uyu niwe ngiyewe nakomeze cyangwa akize mikoro wasangana niyo nzagusubiza nuko uri kw'Imana nizo ubundi niwe wayimaye se nge ntabwo yatizana zana nagiye kigali rero dushira urubanza barabantu bishoboye cyangwa abansubiza nge nivugira nge ndabishoboye ndabizi ko mbishoboye uwo ni ndokuye akantu ko nabishoboye uwo ni wowe nanjye ni ngiyewe urukumva turabasezeye turabakunda mudu ibitekerezo byanyu murabona ibintu byasubiye inyuma noneho kurusha uko byabaye danje nyine kurusha uko noneho nabitekerezaga uzakora ikiganiro tuvuga kuri izi views sibyo baro uzakora ikiganiro tuvuga kuri izi views turi niba ikintu abantu batubwira kandi ni igitekerezo ni cyiza yego uri ufite indwara arayirata kandi ikiganiro numva hari abantu tuzagikorera ndabasezeye natwe turabakunda imbere ya kamera yari Arine uwo ni ngiyewe inyuma ya kamera yari Brighton Sam wakoze kuba nanjye mu kiganiro wanyitwayeho neza uri umuhanda ze wanyitwayeho neza uri umuhanda nyine mu byo mwitwaraho witwaye neza mu modoka mu kiganiro kigeze mu kiganiro witwaye neza urakoze cyane